ikintu cyatumize deal zipfa kandi ku mupira wacu meza umuntu ku bitaro muvuye kugira usanga ari muzima bindi binanirane binanirane kandi amafaranga kandi mwagiye mwagiye hari byo mwari mu wamushakaga kujya no kumujyana kumupimisha no kwamushakaga yes ahubwo amafaranga agenda agabanuka muyashyira hasi ngo rero yisubire hariya muri sanezi navuga ngo usangiye icyo numva kuri kahunga gukina muri Kiyovu byari kuba byiza cyane kurusha uko yasubira hariya kuko Kiyovu national bikureba buri kuri tara ushyiremo imbaraga zose zishoboka biba ari byinshi bigiye bikubiyemo gusa ku mukinnyi nawe ashobora kureba kuri kote zinda akavuga ati se niba bamaye 3-5 nta nzirimo ntaki ari ikigano ubuzima bwo ariko nubuhenda numva naberega n'imyaka ageze magomba kuba ku buzima bw'ejo hazaza cyane cyane nuko babu ari we waravuze ngo bamuzane babu asamusa n'uwo wamutungiye abantu ntabwo ari ku kivuye mfite muri gahunda ni babu warabwiye ati rero muranzanye nzatanga n'umusaruro tuko muzanye uriya byaba byiza kurushaho kandi bamugana n'amuzi barakinanye barakinanaga mu kipe ya Sunrise iyo myaka yose igira kuri ine n'umukinnyi w'umufasha yambaye Brassard ekipe ya Sunrise ni umusore w'umuhanga uriya kahunga nyine hanyuma twihute tunyura kuri ino nkuru twavuze ko tubabwiraho ni kuri ekipe y'igihugu yakinnye igikombe cya Afurika n'icy'isi y'abatari imyaka 17 twayivuzeho mu minsi yashize akaba ari ikipe yitaweho mu buryo bwose bushoboka yaba mu bijyanye n'imyiteguro ndetse n'uburyo yagiye gukina imikino ya gicuti kugira ngo n'ubundi izabashe kwitwa neza muri ibi bikombe byombi twibutse ko rero bano bakinnyi tugiye kuza kuko kandi gato tugarukaho mbere yuko bajya muri kino gikombe cya Afurika bagikina cyabiri no mu Rwanda babanje gutoranywa mu tudemi tugiye dutandukanye harimo na CAF Rwanda ari nako kari gafitemo abakinnyi benshi abandi baturuka mu kademi ka Seke ari kubona yuko ayo izo tudemi tubiri ari two baturutsemo baritegura cyane pe hari n'amacu bajya bakina za gicuti ariko barabanje guhurizwa hamwe hanyuma igikombe cya Afurika cyari kubera mu Rwanda naho cyanabereye 2011 ni igikombe cya Afurika rero u Rwanda rwakinnye kuko rwisanzwe mu itsinda rya mbere turi kumwe n'ikipe y'igihugu ya Burkina Faso harimo na Senegal ndetse na Misiri amakipe ane muri rusange hanyuma tugeze ku mikino yabaye ntabwo turi buhitineho yose ubwo muri ino tsinda mbere yuko wenda tugera kuri finali nuko u Rwanda match de vertire rwakinnye n'ikipe y'igihugu ya Burkina Faso u Rwanda atsinda ibitego kuri kimwe ibitego byatsinzwe na Usengimana Faustin ku gitego cy'umutwe ubundi yatsindishaga imitwe kiriya gihe yari muri kandi wari umusaza wari urimo we nabaye mbere bakinaga muri ubwo sinzi uburyo yanyuze mu muzi umenye ba yagera kwepye intuzi hanyuma ikindi gitego gitsindwa na hari abantu ngo bagiye bakwepesha kiryo gihe banzi baca mu cyuma si ba Salomo se ariko nabo ntibakinye igikombe cya Afurika eh Salomo ngo cyamukuyemo icyuma cyamukuyemo ntabwo cyatumye akina igikombe cya Afurika ubwo rero bitego by'u Rwanda ko ari ibi byasinzwe na Faustin ikindi gitsindwa na Tibingana mwisige hanyuma indi match y'u Rwanda wenda tugiye twihuta nuko match ni twakinye ikipe y'igihugu ya Senegal yadutsinze kimwe ku busa indi match rero tsinda ikipe y'igihugu ya Misiri igitego kimwe ku busa na cyatsinzwe n'uwo bita ni Faustin ndaza kubandeba neza kuri Faustin hanyuma ubwo u Rwanda rwasohotse mu itsinda rwa kabiri biduha amahirwe ko Burkina Faso zamutse ari iya mbere dukina n'ikipe rero muri demi finale twaje kwisanga twakinye n'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire tsinda kimwe ku busa igitego cyatsinzwe na Mico Justin hanyuma ubwo tugeze kuri finale byarangiye twabwe na Burkina Faso dutera bibiri kuri kimwe abantu bari ku gitego cya Bertrand Traoré ndetse n'uwitwa Kabore ariko igitego cyari kimwe yadutsindiye igitego cyo kwishyura nacyo cyiza biba biri kuri kimwe ubwo Burkina Faso bitwaye igikombe hanyuma ariko ayo makipe yombi uko ari abiri abona tike yo kuzajya muri mu gikombe cy'isi cyabereye muri Mexico icyo rero sije yatugenzaga no kumenya ngo ese abantu bagiye icyo gihe mu 2011 hashize imyaka 9 tugiye mu gikombe cy'isi cy'abana ese abo bana baba baraje kuvamo abakinnyi byaba bimeze bite kuko kugira ngo tumenye icyo gihe uzi icyo bisaba biratanga igisubizo ku bibazo bibiri ikibazo cya mbere komite se twari twariteguye ubundi mu byo twari tugiyemo cyangwa nuko twari twakiriye tukaba ngombwa ko bitugwira twari twariteguye ko amarushanwa y'abana cyangwa se ubundi nyuma yaho dufite abantu banyuze mu zo nzego z'ubu mupira w'amaguru bazi gukurikirana impamvu rero kubiranajya kuri cya kindi twariteguye twatuzi n'ibyo ari bukurikire se byari impanuka byaratugwiriye bari hehe rero batara ubu imyiteguro yahise ijyaho akadomo tujya kureba abakinnyi bose rero ngo turajya kubajya mu gikombe cy'isi kuko mu gikombe cya Afurika n'ubundi nta mpinduka zabayemo nyinshi cyane havuyemo uwo bita Sengare Shadati wavunitse hahita yinjiramo umugabo wa Alfred wakinaga muri ikipe ya Arsenal nawe tuze kureba ibye hanyuma n'izindi mpinduka zabaye ntabwo ari impinduka nk'ebyiri mu bakinnyi 21 rero twanagurutse mu minsi yashize bagiye mu gikombe cy'isi cyabereye mu gihugu cya Mexique tugiye kongera twihuta hanyuma tubabwire bari dore kuri Marcel Nzarora uyu nguyu wavuga ko Marcel Nzarora ari hehe yasoje umupira w'amaguru cyangwa se yabiretse ntabwo yabeshye yaturutse mu ikipe ya Mukura bavuga ko ngo agiye mu gihugu cy'Ubwongereza muri kose gushaka ikipe cyane icyo gihe rero n'ejo bundi hari umuntu bavuganye ngiye ndi kureba kuri telefone nyine yatangiye ubuzima bushyashya umupira ashyize hasi kuko yari yabwiye Mukura ko azagaruka nibiramuka bidakunze kipe biranga ntiyagaruka undi muzamu yitwa Ntaribi Steven uno mugabo Ntaribi Steven yari yasinye gukina faze turi muri Gorilla ejo bundi faze turi ntayabaye rero faze imyaka uvuye mu gikombe cy'isi nyuma y'imyaka 9 ukaba
ugiye mu kicuro cy'akabiri hari mvune yagize mu kipe ya Rapeli urumva ari mondiale y'abantu kubundi kipe ya Rapeli arakina muri Rapeli aza kuvunika rekana no tugiye dushyira ubwo nawe nshyizeho agakuru akanuzi kakaranze kakanyuguti kayi gisigatukura umuntu agenda acishamo nk'itariki yarangiye ubwo nawe nkashyizeho dusoza kugira n'abazamu hariho bitata ikimana kabese we nta ndashyamye ko abenshi abamuzi ari bo muri twebwe ntabwo bamuzi naje si muzi uyu mutarama hari amakuru namenyesha ubundi ko abari muri za ntizi burengerazuba yigeze gukora umuntu uza mu igarajari gikondo ariko ubu ngo mu burengerazuba zanye bihuna rubavu ngo yakina n'imikino y'imirenge rimwe na rimwe wowe nawe nashyizeho agasarabu twagiye kuri Wayisenge Emery niwe wambaraga burasari yino eki wari kapiteni uyu musore ubu ari gukina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga hanze y'u Rwanda muri Bangladesh afite n'ikiraka mu mice ari hariya champion ikinwa mu mezi atatu tutabeshyanye akaza igihe cyarashize ikindi cyaratashye wenda ntidushyiramo amakabyo ariko hari unashaka ikiraka nyuma y'amezi atatu ntabwo byabariye ariko ntacyo afite ikiraka nyiracyo umupira w'amaguru ni umutunzi umva kinajyanye nawe hamwe n'ikipe y'igihugu mu kwa cumi gushize muri Mozambique uyu muntu waje ari mu professionnel ntakandagize no ku mupira n'imyitozo ntayikore bakava ko yavunitse urishobora ko akina niba akina yavunikiye he aho yavunikiye si mazi ahubwo turebe urwego akinaho ni rwo twakagombye kuba tumubonaho kuko ndabyibuka niriya ekipe bavuga ko ngo ari umukinnyi ariko n'umwuga uri hejuru y'abandi mu bijyanye na performance n'umwuga azaza wuzi aho ari gukina ubu ngubu se yakagombye kuba ari rero nabyo tubyemeye umwuga ntazaba wuzi cyane azaba wuzi kuko reka ashatse nawe yaba atangira no kwata umwuga akarango k'iki turimo kubona nk'amatariki ugenda ushyiraho agasaraba kugira ngo ino tariki yarangiye turimo kubona ibyo bo barashize byararangiye imerewe ntabwo byanze ariko byarangiye akarongo ushyiramo oya waba umwigisha ariko we yanagaruka hano mu Rwanda ni umukinnyi wa kipe nasiyonali ushobora kuza hano mu Rwanda akajya arenga imigeri oya anakina umupira kuko ubwo se urengura niwe umukeneye oya ariko nta nubwo yaza ngo arengure kuko arakina pe arakina rwose tujye ku bandi Usengimana Faustin ari mu ikipe yitwa Bridgecon mu gihugu cya Rwanda asa n'umufana wayo oya ni umukinnyi wayo ni umukinnyi wayo ari no muri bake bajya babanzamo muri ya ekipe ajya abanzamo atandukanye n'aba muzamu ajya abanzamo wenda abashunga buba niwe bigorana n'uriya mukinnyi ukina imbere witwa ndetse ariko urishobora kuzarura atari umuntu uvuye guhinga mbonye mu Bwongereza turi nguye uzarura hano ngo uri wowe inyuma aho ufite isuku yifitiye akazi yifitiye akazi ke kanze posting yifitiye uwo ni nzarura ashobora kuba ari imbagura y'amasino ariko bamwe batangiye bashaka akazi hakiri kare ariko ntacyo byaba binatwaye yafatirana twihute rero twari tugeze kuri Usengimana Faustin ko akina muri Zambia nawe nyine numva ku rwego umuntu yakabonye kwamwita uretse ko nyine kenshi ariko se impamvu abo tugenda dushyiraho intuza ni ukuvuga ngo hari icyizere ko bazavamo abakinnyi oya nka Faustin cyaba yego cyangwa oya nka Faustin rero Faustin murateganya ko azavamo umukinnyi wundi oya n'ubu niwe aho uvuga wenda bavuga ku rwego rwe yarapfubye ntago yapfubye ku rwego rwe yarapfubye umukinnyi wavuye hariya hakurya muri za Montreal turi kwagenya na Barahima Sterling n'abandi yarapfubye nabongeza tuze kureba ntago bose bahise bajya ku rwego rw'ushamburishya aho utinyira aha kina muri Bridgecon ntago ari kwitwara neza ku buryo yagurwa n'indi kipe ahubwo turavuga ngo avuyeyo mu Rwanda yakina agahanyanyaza tujye ku wundi mukinnyi we mu defanseri yitwa turatsinze Ritsiye we yanabivuyemo yarabiretse turatsinze Ritsiye uribuka n'ukuntu yaratsinzwe mu gikombe cy'isi we kuko yigeze yabanzamo we na Emery nyuma y'uko Faustin avunitse ariko ku bitego baramucenze cyane ubu yarabiretse yagiye muri tenseri biranga yanyuze muri APR biranga twavuye dukubiswe kimwe gusa mu gikombe cy'isi twatsinzwe bitatu tujya ku yindi kubongereza badukubise kimwe bibiri ku busa igitego cya Hope na Sterling wundi wakambakambaga muri defense ni indi niwe yavugaga Eritse turatsinze Eritse ariko akagukina yarabiretse ubu ngubu ntabwo afite ikipe afite hariya tujya kuri kuri match y'abongereza Sterling yamunyuraga wagenda nk'isasu nsekeje avuga ati haha mukavanye nibyo byateje ibibazo kariyeri hanyuma Habyarimana Eugene mu kipe ya Musanze n'ejo urengera amasezerano ni umusore mugufi ukina ku ruhande rw'ibumoso abantu baramuzi nawe ubwo urumva ko kariyeri ye ugende ku kuntu yashamburiyaga ni na kapiteni wungirije buryo muri ekipe ya Musanze hanyuma mugabo wa Alfred ni umusore wakinnye ikintu gikombe cy'isi akina mu ikipe ya Arsenal uno musore yazengutse amakipe menshi pe ajya muri za Bedford ajya muri za Dulce Mutera ajya muri Camp Island ajya muri Metropolitan Police ajya muri za ubu ngubu yakinaga mu ikipe yitwa Bedford ariko yageze aho yivamo ni umusore navuga ngo ntabwo kariyeri yagenze neza bitewe n'ukuntu twari tumuzi uyu mugabo Alfred ukuntu yari yahereye ahantu heza muri Arsenal y'abakiri batoya batinye imyaka cumi n'itatu ariko byarabuze Rushashanguka Michel nawe ni umusore wagiye agira kariyeri kwakina kuri kabiri muri kiriya gihe anyina amakipe atandukanye nka APR ndetse no muri ekipe nasiyonali aduhetse aza kujya muri Tanzania agaruka mu Rwanda muri APR ubu ari muri ekipe ya Kigali nawe ndumva kariyeri ye yari kugenda wenda asoza neza inde Michel Rushashanguka
Nawe yakinye muri iyo kipe. Ubwo mujye muvuga ngo bazavamo bakinye. Ari gusoza neza. Ariko kuvamo bakinye ntago babivuze ahubwo bavuze ku myaka n'icyo batemera. None se nawe yo muri iyo kipe? Yari ari mu kiraho kuri kabiri. Rushesha ngoga. Cyane rwose. Muri 2014. Aguruka. Batangiye 12. Yihuta agenda agaruka. Imipira y'ikinyarwanda mu cyuma. Yaciyemo. Kandi nta myaka cyamushinjije mu bantu batacuma no ba Faustin bakiyemo n'abariya bo ariko Michel we yagize ikariye cyane benshi ngo ntibaciye uri kumazi ninde uri kurya umungara nyamara ni uwo muzamu eh niwe skari we ba nyine yibere ku Rwandereka ni umutaramu mu Bwongereza mu Bwongereza yaba muri Scotland hanyuma ubwo tugeze kuri Michel twemeranyije iki eh nawari gusoza neza hanyuma ndi mutaramu ariko arasoza neza ariko baba tipe nabo Michel hariya urabona nejo bundi muri apere babiruka nuko batari bafite ikabaraga hariya muri Kigali naho yihisha gusa niko kwihishiza uvuze neza tujya kubandi bataramu barimo kwikinga kazuba ariko ashaka gukina y'imyaka nk'itatu afite nk'imyaka 6 umva sasa ugiye kuza igihe gusaba ari indwana nishiraniro mu kibuga amakipe twa none sasa bamuguriye hundi Michel afite imyaka 5 ako bamuguriye hundi azaka sigaje kina 6 nibura amayereri ibitego 10 muri sezo yo kwarushesha ngo ahubwo no nta mutinyira asanirugira yabo yakozerere yo kuza gusinya rushesha ngo gukereza bazanye uko mwanye bazanye urugira yabo hasanye turekere muri defense mishira zabikira kakira Suleiman kandi muri median kakira nawe byaranze nsunda yabari ku ngufu yarabuze ariko araza umupira mwinshi yewe yarabuze cyane ahubwo amugani kwa kunda bakinyi ugira ngo sinzi ikintu babaye bagahita barangira yaraza umupira mwinshi cyane ndayishimiye Celeste agahungu kacu n'ako rero nuko ari umuhungu wanje suwirware yarari mu munyemose wanje nawe aracyakukuza aracyakukuza ariko kukuza nyine urabona ko nta yindi kariyeri ariko nyine ntayo we ibyago yagize Celeste ntabwo yagusinzira ngo ajyango wabo Celeste aho yarari kuri speed yaravunitse avunika igihe kinini cyane barinda no kujya kumuhaga za Faisal ya bise ariko bavuga ko ngo banamugiraga ibintu byinshi cyane ariko ntabwo ndi umuntu yabihamya ariko urumva nawe ntabwo kariyeri yagenze neza nkuko umuntu yamubona gakiragiye undi ni Simon Eric Zidane wabirimo abandi usibye amarangamutima mu bo twavuze nta mukinnyi n'umwe wakwitabaza muri national dusoze n'abandi twihuta Benedetto Janvier nawe ari muri Ajitia nawe yarapfubye ntago wakwirirwa ubitira nawe araramuka arahari nibura tureke kuvuga ngo yajye ejo ntahari ngo yatsinda test oya tuvuge nibura hari uwahamagarwa mu muri national ku rwego rwacu ntari Gigiya ariko Gigiya ntago arapfa cyane arimo Gigiya ni umwitera kuko ayikorera amafuso ngo menshi muri ga izo mpamvu nazo yitera nicyo kibazo nyine biyaterwa a performance neza ariko ntago ubu ngubu biri kugorana hanyuma tujye kuri ashobora kuzamuka Gigiya kuko ari yugurura Ndatimana Robert turamutindaho ariko yaraguruka gakiragendera nawe ubwe yemera ko ari ibibazo yiteye ngo batangiye kureba uburyo yagarura bike Tibingana mu kibuga byaba birarangira Tibingana nawe Tibingana yarapfubye Tibingana cyari kimwe siki yarapfubye ibereye muri Uganda yarapfubye muri za Thailand yuwa yagiye muri Uganda yavuye muri Kigali batandukanye Oya ahubwo zikusha ko yaragiye muri hanze nge twe gihura kuri immigration ariko yari mu munyarwanda aje gushaka ibyangombwa icyo gerambwe ngaje kujya muri Vietnam mico cyiste waracyahamagarwa Ariko mico juste nawe ntago niyo yahamagarwa ntago abimerita ariko arahamagara tuvuga buri gihe ko biba bita uko uzarebe n'abafana banze niwe baba bashyira akadomati mico nabana itanisha ka Ibrahim nawe byaranzere muri Etincelles byaranzere muri Etincelles mu bandi mwe baba mukuru wa Mirafa ba Mirafa na Gikamba wagize no kuvunika imyaka ibiri eh yavunitse nabi eh akaza rero gutera yendo uri muri APR nawe rwose ni umusore utaragize ayivamo ko kijyanye n'umupira tugiye kuri ntabwo rwose byamuhire kandi umuntu wongera bavuga ko afite impano ariko kuvunika ntabwo ajya akina sezo akaza rero umutaramu bita Kabanda Bonfils uyu navuga ko yahagarariye abagiye abatarahiriwe na kariyeri yabo kuko yakinye igikombe cya Afurika neza n'ikisi ariko nyuma yaho twese tumubura agenda amanuka kuko yakinaga ikikino gihe muri Nancy hari utwo kakira mwavuze abaye ntibibera muri Amerika se kakira yagiye muri Amerika se nguyu hano ari kumwe n'inkomi rwose y'inshuti bazabana kakira Suleiman hanyuma foto mwiza usobanutse kabisa kaje kuri Kabanda Bonfils wakinaga muri Nancy cya gihe yageze ajya mu Butaliyani mu byiciro bya gatatu n'ubwo yakinaga mu cya kane mu Butaliyani urumva nayo ko byanze Ruhinda Faruku Saifa ahubwo none navugaga abatandukanye na Kigali ahita yigira muri Uganda wanyuze mu makipe menshi za Bugesera za APR biranga ajya muri Ayi Kigali aza gushwana nawe ntabwo kwemwirukanye mu misi wowe na karate bigaragara ko anyuza amakaziga hanyuma tugasoreza ku mutaramu bita Rusingeza Ndekwe Jean Marie